ubuzima bwiza. Ni iki kirimo kigoye? Oya ntabwo wowe ubyumva, wowe aka kanya tukibana ugiye kujya gukorera kure yanjye, ugiye washakisha akazi hano hafi, tukubaka umuryango. Baho se kanshakira uwo uzakambura. Oya ibyo ngibyo si cyo bivuze. Ni byiza wari ubonye akazi ariko karimo imbogamizi. Ugiye kujya kure. Mese ugiye kujya kure yanjye, nta urumva ibyo bintu nabyumva koko. Ugiye kure yawe se ndi mugabo ngiye gushaka. Oya, si ibintu biduteranye, ni ibintu byoroshye cyane. Shaka akazi hano hafi kugira ngo dufatanye. Kuba ku rugo ubwo se bizagenda gute igihe uzahuri kantarange nanjye ndihangara ariko turafatanya nicaye hano mu rugo. Oya nindi kubwira none se akazi ntarabakubonye akazi n'ahandi wakabona wigore ibintu nwango uburice urabona akazi k'umotari wabonye iriya moto ishobora gutunga urugo ikishyura inzu y'abandi tugahaha tukarya tukagira gute ibyo bizavamo aka kanya tubanye dutangire dutungane ko yaro akazi. Akazi nagashakwa ushaka ko oya nagaruka kubikomeza nuba ngo urajya kure aka kanya tubanye urumva bigiye byangwa neza ubu buri weekend sinzajye ntahasi. Oya muri weekend se indi minsi yose nkeneye kukubona hafi nkakwitaho nkamenya uko umeze nkuko wiriwe ibyo byose bagomba kubimenya nk'umugabo sibyo. Aha wanyumviye se? Ese wowe wanyumvise nkaje gukora? Oya ako kazi ndumva karimo imbogamizi nyinshi ntago mbikenesha ri iyo byemo ntago ushaka ko ngiye gukora. Oya nshaka gukora ariko ntago nshaka kukubona uri kure yanjye. Sawa ngo garuguza bitunge wenyine. Ibi ngo z'iki gihe nabyo. Kutisha urugo akashere akazi umuntu akarutisha urugo. Ubyigaho neza ubitekereze. Halo. Ari Virutse. Ni wene sa Alexis. Meze neza. Meze neza nta kibazo. Kunyanze cyane. Oya ntabwo ari cyane. Ariko ni ura. Ubona mu kandi nta mudakosa. Umva shari sinaje sinkubeshye sinumva ntabwo nabikora ariko nanjye umva mfite amatsiko yo kumva ikintu bimera niko ari karanga akumira karagwira amatsiko cyufite mama nyine nematsiko cyufite umva nyine reka nkubwire ibyo uwumva uko bimera ni biki mama nyine ni uyu bana nkubushwe oya numva nyine nkubwire ikintu byagenze. Mama, umva numva n'umwana twigana yagumye n'ishi ajya mbwira iryo hana aya nyangira amatsiko kumva umva nakucyaka amaba umuya n'ukuri nta kintu kindi kire ni byaje turi kumwe nyine ndeba neza ndi gukureba ndeba ndakuruza kumva ubona moko atari ji arise ni ji n'ukuri ko nese nakubeshya ni ji twakubeshya uzara ko ngugenze uje ukabasezerana mfitanye nawe yego ndayibo atsekwa amatsiko. Ndagukemanga mara nushaka witonde iryo jwi ko numva gatari ry'umukobwa erega nakumvisha mu mukobwa nese mama nakubeshya yo kubiza uretse gato niko sari nikomeje kuba mu rugo biri kuncanga nabyutse mu gitondo njya muri burakeye nyuze ku cyumba cya afisi sanga harakinguye kandi ntarimo yaba yaraye ha cyangwa ari hehe. Mama harya nta mafaranga wahaye fise? Yego ajya gasa nima. Akumira karagwira. Ninde karame muka. Ndabona ubona ko byasa kose umutima wabimeze neza. Nishimira ikiganiro twagiranye nyuma yuko uva hano. Kubera ko ndabona ko byasa kose hari inama naguhawe n'ubuhiza. Urari ikigezweho ni uko tugomba kugutangiza imiti ugutangiza imiti kugira ngo ubashe kugira ubuzima bwiza. Ikindi buriya bisaba ko iyo utangiye umaze gushyirwa muri serivisi yo gufata imiti wirinda imibonano mpuzabitsina mu buryo bwo gukumira kwandura ubushya ndetse ku bandi bantu sinatangire kuyikora kuko ukomeje gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye ushobora kwanduza abandi bantu kandi ugasanga nabo bari kugira ikibazo cy'ubwandu. Birasaba rero ko witwararika ugafata imiti
ukagabanya ikintu bita inzoga, ukagabanya itabi kuko mu gihe uri gufata inzoga, ugafata n'inkuza n'itabi, wabonye kuko twagufata ibira bizamini byo kureba abasirikare b'umubiri usigaranye, twabonye ko ari bakeya cyane. Ukomeje no gufata inzoga ndetse n'itabi byatuma barushaho kugabanuka imiti imiti ku buryo ishobora gutinda kugira icyo ikumarira, si byo? Ariko birasaba ko imiti uzajya uyifata buri munsi. Umuti ugomba rero kujya ufata ni iyi ngiyi, turaguhereza imiti y'amezi atatu. Akantu wazanye yo kwitwaramo, guhereza imiti y'amezi atatu. Guhereza imiti y'amezi atatu ugomba gufata, uza hano nyuma y'iki? Nyuma y'amezi atatu. Nyuma y'amezi atatu. Itariki zarangirana n'amezi atatu. Itariki zarangirana n'amezi atatu. Itariki ugomba kugarukiraho ni izi ngizi ngiye ushyiriye kwa gafishi kawe uzajya uzana. Ikindi rero ugomba kumenya agafishi kawe ni akangaka. Ukazingamo gutya kugira ngo ubashe gukabika neza. Icyo nakubwira nongera kukwibutsa ni uko ugomba guhagarika inkora mu buzima ndetse isuku ari naho wanduriye. Nibura kwibuka no gukoresha agakingirizo, kuko gukora inkora mu buzima ndetse ntabwo uriya ku muntu wanduriye bigumya byongera abasirikare b'indwara mu mubiri, kandi ikindi nawe ukananduza. Ibyo imiti rero ukayifata neza nta munsi wo gusiba, si byo? Ikindi nimero ya telefone nayo iguhaye, ubwo ni ukuvuga ngo ugize ikibazo bagiye gutera wamuhamagara. Ibyo nta kibazo muhamagara, urakoze cyane. None se madamu ko nari nakubwiye ko mugomba kumuganiza ko ufite ikibazo cy'ubwandu ko ntababona neza, uragenda nzamubwira. Ntabwo uri kuba wagushyikiriza iyo mesaje, ni byiza kugira ngo nawe uzazane tubagire inama, si byo? Ariko narabimubwiye, ariko ndanamubagira muganiriza, ariko twarabivuganye. Urakoze cyane rero, bagiye gufata imiti neza nk'uko bigomba. Yego, urakoze. Gufata imiti neza nk'uko bigomba, ibindi ni kuri randa bamuhaye, si byo? Yego. Umuti kandi ukajya ufata imiti uri kurya, ugomba kurya neza, za ntoki twakubwiye zirimo ibiryo by'intungamubiri, ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri ndetse n'ibindi ndwara, nta kibazo. Bizagufasha kugumya ugira ubuzima bwiza. Ku bana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida nta mpamvu yo kwiheba, ahubwo uracyafite amahirwe yo kubaho. Kabisa. Urakoze cyane. Yego. Sara rero worohewe. Yego. Muganga akambwira ngo sinzongere gukora imibonano mpuzabitsina. Nasa agakoko gatera sida njye nakiteye, nzabanduza nabo bumve uko ndubimera. Musaza John, mama z'inshuti nziza, ibintu ni wane buriya kuba nabwo wayinzaniye ikintu gitumye nongera kugushimira. Oya mani, ngiye ntabwo ni babisi ukuntu uriya John araye nsereye na mani. Sha, byari zari izindi raporo ndagaswe. Sha mani, fisi mbere yo kumbaza abanza unyere ifege ninywerewe ikintu. Akira mani, ntabwo mba nibagiwe amafari mani. Uziko zakubaye gishyizweho zinazigendana muri sale. Hehehe, ngiye se nabyibagirwa umusaza. Ariko fisi ndakumva mani John. Sha, ni ukuri kw'Imana. Noneho sha, ahantu hakuye iryo fungo ni naho umusaza. Ariko banza umpereze mani ku ifege mani, mwongereze umusaza, nuzana kuri iyo ngiyo mani. Mani, ubuzima ni bwo bwa mbere ndagaswe. Fo, tuzanabiraho nk'abazatu. Mani, uregane nuramuswera ngo ni enerike ngo uri kuza azanaga ibintu byinyigije. Kigize. Ahubwo bazatugire pasiteri umusaza. Kigize ikintu cy'igikirisitu kiragaswereye. Fizi mani, nubwo mwiyunze nabonye ukuntu byari kikuza kibaraguzwa. Impamvu nge ninze niriya niga mani. Yego mani. Kubera mere. Asa nero ibintu bya stress, umwana w'umuhanda namubwiye ati kanyo koreka ntiyumve nawe bitwiye. Oya, ni ukumushinuriza umusaza. Ariko mani, ubundi tuvugisha ukuri, urabizi mani, muri niga yanjye umusaza. Fisi, utambeshye iryo fungo ari ku ihema. Mani, ukwibaza ifungo rirajojoba, usa nk'uri kwibaza iri muri bage. Kuri konti ririho ringana ikibazo. Sha, no wasize. Niyo mpamvu wari wanyiriye uri gutuma. Ahubwo reka tuvane. Ari kunyita ngo ni nyarubwana mani. Reka nkubwize ukuri. Ahubwo reka tujye muri studio dukore indirimbo. Abantu bose baze wibure ndagaruka. Mani, ufite imisitari se sha? Fo.
Bakishani baravuga ngo barakora ariko fisi ngiye gukora icyo bita umuzingo. Ah oya mani nkubitawe se numve wango. Kwe freestyle? Kabisa. Okay nari. Eh. Gwicyanze kiri nk'amata na ugikoma kuma. Yeah. Gwabana b'imihanda ntibatinya bafite amada. Izi vese mwumva ha fisi mpora nandika I'm the king in the trap. Jana ngwino ngukome John abanza zisome injyana. Ayo uraje ukamfatana umusaza. Mane bavuga rap. Sanye ndarenze wiki. Una tafuga nge ntago ari kunkurika. Shako nege njya muri America ndarapa natupaka turapaka vuga ati kudesha. Kabisa kabisa. Uramfite uramfite wansoja wowe. Sino gufita amafaranga bito nyine yarajojo. Aha. Uramushkela diana na. Dire ikintu tawuze. Nabeje ubucecuru ngo ngiye kujya gushaka ngo ibyuma wowe. Wi. Usimanze. Mwaramutse neza. Ari bitabye. Icaraho Alexi. Murakoze. Bo, bye icyo nashakaga kukubwira. Nashakaga umbwira aho bigeze gushaka umukobwa uzasimbura keza. Ah, uriya mukobwa arabonetse rero. Ariko ikibazo kirimo ahantu kure cyane agiye gusura famiye. Kuko yambwiye ko ashobora kuboneka mu gihe kiri imbere gato ariko ntabwo azatinda cyane. Ariko se ubona ari umukobwa umeze uteye. Njyewe kuko ndamuzi ni umukobwa muri karitsiye. Ariko aba adashurashura. Ntabwo ashurashura ahubwo nyine bitewe na kwa kundi twabitekerezaga wenda mu bwanyu muzamuforoma. Oya iby'akazi nta kibazo, ibyo gukora akazi azabimenya ageze mu kazi. Njye ndivugira ikijyanye n'ubwiza. Kuba ari umukobwa mwiza. Ku buranga ni umukobwa rwose wuje uburanga. Wasohokana rwose ahantu hose mwajyana muri kumwe n'abandi bapatron muri ku rwego rumwe rwose ni ibintu byagaragara neza cyane. Ntekereza ko kuburanga arinze keza. None uwo mukobwa wo kutamuzanye nuko cyagiye dutanga amatangazo ntabwo yabashije kuba yazana ubusabe bwe ahangaha kugira ngo mubashe kubwakira. Ariko wari guca ku ruhande reka tumenye uburyo bakora akazi. Niba nakubwiye ni nkeneye sekireteri kandi uwo sekireteri agomba kuba ari umukobwa ufite uburanga. Burya wari no guca ku ruhande ukagenda ukamubwira uti zana dosiye yawe hari ahantu hari amahirwe menshi yuko wahabwa akazi. Buriya ubwo nabwo ni uburambe kandi uburambe ni amakosa. Amakosa nakoze nawe buriya ntabwo akongera kubaho. Nibyo ngibyo nicyo rwose mbashaka kugira ngo ngire. Nibyo rero ni ukuvuga ngo uwo mukobwa naza tuzamuforoma tumwigisha akazi. Ibyo nta kibazo, nta kibazo rwose, ibyo nta kibazo njye mbifiteho. Ndabona keza mpamagaye. Oui allô. Ah mse neza keza makuru. Yega ntabwo nkiri boss wawe wanyita kambana nta kibazo. Wape yange ni meza. Hanyuma. Bas. Nashaka kubavugisha. Nagira ngo mbasabe imbabazi ku byabaye. Ibyabaye se ko ari byinshi wamenye uhereye usaba imbabazi mukobwa. Ibyo wakoze byose urabizi. No kwica akazi n'ibiki byose no kunsebya. Nitekerejeho. Nasi nitekereza nsanga nyine nakoze amakosa. Ngomba ko bambaga nyine ngo basabe imbabazi. Ndabizi ko ndabasuzuguje ariko bagira nyine basabe imbabazi. Ubuzima buriya nzaburagoye pe. Nitekerejeho nyine ngo Ubundi mu busanzwe ntabwo ari uko wica akazi ahubwo ni uko wakitwayemo nabi urumva. Ubuzima bwa hanze nyine bwagombaga kukubona none se ko mba ngusaba ibyo dukora ntubyemere ukakigira intuza. Ariko ubu uvuye kwizima sava nta kibazo. Ngiye nzakwemerera akazi nzagusubiza mu kazi ari uko maze kubona koko ko wavuye kwizima. Murakoze cyane basi nubwo nari mbangamye murabizi ko ndi no mu rugo njyenyine umukuru wanjye wenda nawe yarashyingiwe. Nibyo nyine mfasha nanjye gufasha muri iyi zina ubufashanye.
mushaka byose ariko mu bufashe kimwe mu kazi. Aya ni byo. Uretse gato ibindi turaza kubivugana. Sawa urakoze. Alexi. Kabose. Uwo mukobwa. Uwo mukobwa bumuretse. Umuretse urego oya nta kibazo nta kibazo bya keza bubiretse ndaza kubireba ariko ubu ngo nari ubundi twari tugiye gushaka umuretse kuko keza afite amahirwe menshi yo kuba yasubira mu kazi urega buriya keza ntabwo mu byukuri ari uko yica akazi bidasanzwe wenda yakunze kugira imyitwarire itari myiza ariko buriya nta udakosa kandi umuntu yasabye imbabazi arazihabwa uwo rero umuretse wenda tubanze turebe twongere tugoragoze keza turebe uburyo cyane ko buryo umuntu hari usanzwe akora akazi n'umushya mu kazi baba batandukanye baho neza baho neza tugira ubuzima bwiza.